Tuje mukunzi wacu ni Jean Paul Ntagara ubasuhuza mu biganiro ngiye kujya mbagezaho mukajya mukurikirana ikiganiro ikinyuma kiratinda FPR mu marembera. FPR rero yarizi ko ikinyuma cyayo kizakomeza kikagumaho, ariko ngo burya kiratinda ariko ntigihera. Kaba rero umunsi kuri munsi ntabatindiye ngiye tangirana n'ikinyuma cya FPR. Ibinyuma FPR imaze igihe ibeshya Abanyarwanda. Ikinyuma cya mbere FPR ikaba ibeshya Abanyarwanda, demokarasi. Demokarasi tukaba twaritegereje, demokarasi ku bwanjye, dore uyu munsi tariki ya 5 z'ukwezi kwa 7 mwaka wa 2021. Ejo FPR yizihizaga icyo yise kubohora igihugu. Kubohora igihugu, muribuka mwese FPR uburyo yakoraga rukirituma, ivuga ko ihamagarira Abanyarwanda bose kuyisanga kuko izanye impinduka, izanye demokarasi. Demokarasi rero iyo abantu bavuze demokarasi, akenshi mujye mwumva ko ari ubutegetsi bukorera abaturage kandi bushyirwaho n'abaturage bugakurwaho nabo. Rero FPR ikinyuma cyayo ni uko kugeza n'uyu munsi yumvisha Abanyarwanda koko uko yabivuze ariko bimeze. Ibyo rero bikaba atari ko biri, bikaba nk'uko mubizi demokarasi mu Rwanda ntayari. Abanyarwanda duhereye ku kiranga demokarasi cya mbere, ni amatora aciye mu mucyo, gakurikizaho amashyaka menshi, amashyaka nayo kandi akaba yigenga. Reka dushatse tukaba dufashe n'ibyo bibiri, amatora mu Rwanda rwa FPR. Amatora mubona, dore imyaka 27 irashize Abanyarwanda FPR igiye ku butegetsi. Ujya gutora buri mwaka, ndetse hari n'abatora kabiri mu mwaka cyangwa gatatu. Hari amatora atandukanye hirya no hino. Hari umuntu ushobora kwihanagaza akavuga ati njya gutora rwose, nkagenda nkahitamo uwo nshaka ku mpamvu zanjye. Hari bakeya, hari bake bashobora kwemeza ibyo, ariko Abanyarwanda benshi bagiseseka batoranywamo, bahitirwamo abo bagomba gutora, ndetse bagira n'abo batoranya bishakira bakabanga. Ibyo rero muri FPR ni ko bimeze. Amatora yabaye aya FPR. Ngo utari muri FPR ntashobora gutorwa. Ariko umuntu akongera akibaza ati andi mashyaka arihe? Ubwo nemeza kuvuga ko demokarasi irangwa n'amashyaka. Demokarasi nanone amashyaka yigenga. Ndibuka hindiri Abanyarwanda tujye twibukiranya, wamvugana namwe bakiri batoya, wenda ni mu kigero gitoya, akenshi mushobora kutabyumva kubera ko mwakuze bababwira ko hari PSD, ariko PSD y'inyuguti eshatu, ko ntayo munsi. PSD muyumva habayeho hagiye kuba amatora, nibwo bongera kuvuga ngo bagiye kugira kuza gutora, noneho bagakoresha asambure. Amara gukoresha asambure nayo irimo ubujura, bakitoresha bariya bahabwa imyanya babiruta, bikaba birarangiye n'abo bafatanyije. Mwaka wa mbere ugashira, uwa kabiri, uwa gatatu, itanu, icumi, ibirutaraho 15. Niya demokarasi ya FPR, kandi ibyo baba babyigiye he? Muri forum y'amashyaka. Ukongera ukajya muri PR ya ba Nyiramirimo, ba Mitari Prote, ba Mucyo, iya PR yose. Induru yayo nayo mbere ya za 1994 birirwa bambaye utugofero tw'inyenyeri eshatu ngo ni ishyaka riharanira ubutabera, Parti Liberale, ishyaka riharanira ku
kwishyira ukizana angwara kwishyira ukizana kwa buri muntu nta induru barayivuza nta kwishyira ukizana mu Rwanda guhari kwa buri muntu umuntu baramugenera umuntu reka sinakubwira ndimo kugereranya ariko wowe wowe uri muri peri uyu munsi tekereza tekereza neza tekereze neza muri peri wibuke uko peri ikora ugereranye na ya peri kandi nzi ko hari benshi bagihari bari bayirimo ntaho wagira imirimo bari bahari aho bagiye nyakigali niwe ntarinzi noneho ukajya kubona ukabona uyu munsi bakwishyura ukizana baririmbaga barwaniye bose bararwaniye imbere ya za mirongo icyenda na kane by'ukuri urwanda kikabateye reka da none uyu munsi barihe uyu munsi bari muri forum forum y'amashyaka iyobowe na FPR yego ngo bahinduranya imyanya chairperson FPR munsi irayobora ejo PR ikayobora ariko uko byagenda kose nta mpinduka igaragara iboneka kuko uyobora ababona nyine urwara rw'intare rwanda rwakuyemo ijisho rya bihehe kuko ngarambi iyo yicaye hariya arimo akurikira inama sinumva icyo umuntu nka Higiro yavuga sinumva icyo umuntu nka Rita yavuga hanyuma rero ukajya kubona nyine ukabona umunyamabanga mukuru w'iryo huriro wenyine ni umukozi usanzwe iyo niyo demokarasi FPR ivuga icyo ni cyo cya kinyuma tuvuga uri muri PSD uri muri PSD Parti Sosiyali Demokaratike iyo Parti Sosiyali ibijyaniranye n'imibereho myiza y'abaturage uyu munsi ayo mashyaka yaba ari hehe amashyaka yabari navuze ko uyu munsi mvuga ku bintu bibiri bigaragaza ikinyuma cya FPR mu marembera kuko ikinyuma cyageze ku musozo amatora nayavuzeho gato ariko ndaza kuyagaruka ariko reka mvuge imizi ku mashyaka amashyaka ndacyari kuya mu gihugu ayo hanze yo nzayagarukaho kubera ko hariho umuco mbona FPR yakujije hanze mu gihugu ishaka kuzana hanze cyangwa yazanye hanze ndetse umuco tukaba turimo umuco tukaba tubayemo uwo muco nyine iyo forumu y'amashyaka no hanze irashaka cyangwa se barayigerageje bimwe bigenda binanirana bisenyuka ariko nyuma wenda bizakomeza amashyaka rero ishyaka rya FPR ikinyoma cyayo cya demokarasi yabeshye abanyarwanda ko igiye kuzana mu gihugu FPR iteye ku buryo ubwayo nta demokarasi ifite n'abayirimo nta demokarasi nabo ubwabo bafite demokarasi nta bisobanuro ariko iyo ufashe FPR ugafata soketari
sekretariya ya FPR n'abayigize ngarambe ukamanuka ukajya ku bayihagarariye mu ntara ubwo abakomiseri simbavuze ba ingabire bariya birwa batukana bihenanga ngo ngaho ngo bavuze FPR ko yishe akarakara akageza n'aho atitira intoki agatitira n'amaso agatitira n'amatwi itsikarega ngo bavuze nama FPR ngo ntiyica abo rero bafite ibibazo kuko navuze ko na bugabo nta demokarasi bafite kuko biriya bavuga batabivuze bahura n'ibibazo bikomeye bahura n'ibibazo bitaboroheye demokarasi rero iyo FPR ivuga abanyamuryango bayo na ubwabo ntayo bafite kuko iyo bari bafite demokarasi hari abantu benshi bo muri FPR barengana ariko abagize FPR ntibagire icyo bashobora kubikora yewe baba n'abasirikare bamwe batarahira ngo kuko indahiro yabo ari amaraso abanyamuryango wa FPR bagiye basigara ariko bagenzi babo bagakomeza nk'aho nta cyabaye kikwereka ko muri FPR nta demokarasi ihari ibintu byinshi abanyabwenge benshi bari muri FPR bashobora kuba bahindura ibintu ariko kuko nta demokarasi irimo ntabwo babishobora bafite abahanga abagabo bazi gutekereza n'abagore ariko kubera nta demokarasi irimo ntibabishobora bafite abasirikare bashobora kuba barwana neza bakarengera igihugu batiyenje ku bindi bihugu ariko kuko nta demokarasi ihari ntibabishobora muri FPR rero nta demokarasi irimo kimwe no mu yandi mashyaka yandi nahoze mvuga haruguru amwe yakomeje kutubeshya turindagiza tuzerereza tubwira ko ari amashyaka aharanira impinduka aharanira ko ibintu bihinduka ariko kugeza kuri uyu munsi ntacyo barahindura ahubwo babona ibintu byangirika bagaceceka ibyo rero birasaba iki birasaba gutuza abanyarwanda tukareba icyo gukora cyane cyane abari hanze kuko bari mu gihugu imbere bo bamaze kugurisha ubwenge bwabo demokarasi harimo kukwishyura ukizana peri imbuga siroga nziza ariko ntizishyire mu bikorwa uzayibwirwa n'uko abaturage bakubwira ko ibibazo byabo bisubirizwa mu gihe ko babona ubutabera uzayibwira ko abaturage bishimye navuga byinshi kuri demokarasi kinyoma FPR ariko uyu munsi ngiye kugarukira kuri demokarasi n'ikinyoma cya FPR tuzakomeza kubiganira munsi mbaganirije ku ngingo ebyiri arizo demokarasi aho uko demokarasi icyo ari cyo aho igaragarira n'uko FPR yabeshye abantu ibyo byose tumaze kubireba dusanga wowe munyarwanda wowe waba uri ku kazi kawe waba uri mu murima waba uri mu masengesho waba uri mu biganiro runaka ukaba washyize twa ekuteri twawe mu matwi kugira ngo wumve iki kiganiro usubize amaso inyuma uri mu modoka kuri umutwe w'imodoka urebe hanze wibaze uti ariko ibyo Jean Paul arimo kuvuga koko nibyo cyangwa ntabwo ari byo iruhande rwawe ngo
unsubize cyangwa nari ntituzanamenyana ngo usubize, ariko nagira ngo nkubwire ikintu kimwe, wisubize. Isubize ni ijambo rimwe gusa bivuga uti ibi ndimo kumva kuri radiyo, ni interineti yanjye ndikubiye nibyo cyangwa sibyo? Maze nurangiza ushake uko wagira impinduka mu buzima bwawe. Kuba mu kinyoma utahinze kandi ukakimenya ko ari ikinyoma ariko ugakomeza kukibamo, ni ubugwari. Ni ubugwari kuko guhindura ikinyoma ukagihindura ukuri nibwo bugwari bukomeye. Uyu munyarwanda rero yumva umunyeshuri aho uri uri mu nzira agenda, ndetse ari mu karere nta ukurosinga ngo ajye kure, abakozi mu biro bari gukorera benshi mu rugo, ufite interineti ushobora gufungura radiyo ikamba, mukazambwira niba demokarasi ihari mu Rwanda, mukazambwira niba uko mubona amashyaka mu Rwanda akora. Uko FPR yubatse kuva hejuru nabivuze, sekeritariya ukamanuka ku ntara ukajya mu turere ukajya mu midugudu ukajya mu isi mu tugari mu turere imirenge tugari midugudu masibo hose. Abayobozi b'ibyo bintu bivuze haruguru b'izo nzego za leta bari bacayimani b'umuryango, aho bitagenze gutyo biba abari umukuru wa njyanama y'urwo rwego. Ibyo rero bikaba ari ikintu gikomeye cyane gituma andi mashyaka adakora. Ibyo ariko kubivuga gusa nkanjye kubikubwira, abakozi benshi mukora mu turere murabizi, abakozi benshi mukora mu mirenge murabibona. FPR ariyo yonyine ifite uburenganzira bwo kuza muri sale y'umurenge y'akarere igakoresha inama, niyo yicaye hariya. Ariko ntuzambwira igihe PSD izazira kubikora. FPR niyo ifite ubushobozi bwo kujya mu baturage kubaka imisanzu bose itarobanuye, yaba uri muri PL yaba uri muri HEY. Ibyo rero bituma buri muturage wese abona ko andi mashyaka ntacyo amaze, bigatuma arushaho kuvuga ati byose ni kimwe, reka mbiharire FPR. Mu gihe abayobozi abo bafashe gufata amashyaka bicecekeye badashobora kuvuga, ariko rero niba banicecekeye abanyarwanda bo bari mwebwe muri ayo mashyaka, mwebwe mwabyinaga ku masitade, mwebwe mwirukaga mu mihanda mujya muri za mitingi, muri he? Iki ni igihe cyo kubabaza, iki ni igihe cyo kubabaza. Abanyarwanda barasiragiye umuntu bamwambura ibye, nibamubaza ati kadati nta myigaragambyo, kuki utakora imyigaragambyo? Ariko kubuza uburenganzira bwawe nibarangiza banakubuza kwigaragambya byemewe, FPR ibwira abantu ibintu ntibyemewe nabo bakabyemera, ese yo ibyo yari bujijwe gukora yakoze bingana iki? Bingana iki? Abanyarwanda twige ubwenge bwo kumenya gusenya ikinyoma. FPR rero ni ikinyoma yubakiyeho, ikinyoma cya demokarasi. Demokarasi ntayo, amatora ni ukubeshya, azabaza uwo ari butore ugenda kugera no muri ziriya nzego zihariye z'urubyiruko z'abari n'abategarugori, ibimuga, abafite ababana n'ubumuga izo nzego zose
abazihagarariye niba ari ibinyoma. Nk'ibyo rubyiruko muto muzi ntambara ihaba iyo amatora yaje y'abadepite cyangwa abahagararira mu turere. Lisiti iva muri FPR. Ibyo ni mubizi, buri mwaka ntibikorwa. Kandi zirari inzego zidashingiye ku mashyaka. Ntabwo ari urubyiruko rwa FPR. FPR niba ishaka kugitorisha abantu bayo, ijye ibatoresha urubyiruko rwayo. Ariko gufata Abanyarwanda bose nk'urubyiruko, ikabateranyiriza hamwe, yarangiza ngo arambe kohereza akalisite ko mu mwijima, kuko ba Giovanni, kuko ba Gatabazi, kuko ba muziriya yabaye minisitiri Kaboneka batowe mu buryo budasobanutse. Hari ubundi rubyiruko rumaze igihe rukorana n'urubyiruko rugenzi rwarwo bakarubuza kwiyamamaza, n'abashyizemo kandidatire bakabwira ngo bazikuremo. Gusa wambwira ko urubyiruko rutabizi ibyo bintu. Hanyuma si iyo bagiye muri ya matora akorerwa mu turere udupapuro tuba dusirikira ngo umuryango wavuze ko hari butorwe kanaka, ntimuba mubona. Ibyo si ikinyoma, mwicariye n'abagabo mugataha bavuga ngo ikinyoma twagikoze, twatoye uwo batubwiye. Iyo niyo demokarasi. Ngaramba akajya hari ati FPR turakomeye. Urakomeye. Ukomeye ko ari ikinyoma. Turakomeye, turatorwa, turakunzwe. Ukunzwe nande se ko ari ikinyoma? Mwarimu ukunzwe rwose, it's okay, nta kibazo. Mbere mwarimu ukunzwe, ariko ubu ngubu wapi? Demokarasi muri Repubulika y'u Rwanda yarabuze, yabaye ingume. Demokarasi kuri FPR iyo yagiye nka nyombere. Dore ko Kagame yigeze kwivugira ko izo norume za demokarasi zitakwapurayinga mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo ibipimo bya demokarasi by'ibindi bihugu mpuzamahanga ntibishoboka mu Rwanda, niko Kagame yavuze. Namwe rero mugakoma mu mashyi. Ni umunsi umwe nyuma yo kwiyubaka cyangwa bageze iki kiganiro kandi bizakomeza. Umunsi nabaganirije kuri demokarasi, ko nta demokarasi iri mu Rwanda, ikinyoma cya FPR. Ikiganiro rero kizakomeza gucukumbura FPR mu marembera, ikinyoma cyayo kigeze ku musozo. Abanyarwanda nubwo ari bake batangiye kwereka FPR ko ibinyoma byayo bitakibafata. Barayirega, barayikomera, barayigaragambiriza, barayitera amabuye. Gereranya na FPR yo muri 1995, 1997, 1998, 2000 n'iyo uyu munsi w'ibihumbi 2020. Urasanga ikinyoma kigeze ku musozi. Ikinyoma kirasaza niko bigenda. Bagerageza kongeramo ibirungo ariko wapi, kikaguma ari cya kintu cye cyaraboze, cyamaze kubora. Mwakoze rero kunkurikira ibinyoma bya FPR, ikiganiro FPR mu marembera, ikinyoma kigeze ku musozo. Kizajya bikomeza kabiri mu cyumweru, ukabiganiraho cyangwa gatatu ku mwanya uzajya uboneka. Uyu munsi rero tuganire kuri demokarasi. Demokarasi Habyarimana yari afite demokarasi responsable, FPR zizana kwimenya ngo no kwigenga no kwigenzura. Demokarasi yacu ubudasa ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubu rero ibinyoma bigenda bigera ku musozo. Abashimiye
kuba mwankurikiye nakagaruka. Bye bye. Mwari kumwe nanjye Jean Paul Ntagara, Minisitiri w'Intebe wa Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Bihe byiza aho umuyobozi w'Abanyarwanda, Abanyarwandakazi turabakunda cyane.